city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna ijambo rinini mufate kuko ibirori ni ibyacu, ngira icyizere ngo mbabwire ngo dutaye tutabisomye. Ntabwo ndi buvuge iby'umuryango ukundi mu muryango. wavutse ngafite utugambo twinshi muri make ntabwo njya nkunda kuvuga ku bantu hanze, mvuga utugambo duke ariko ndatunguwe nari nzi yuko twishimye byarangiye none arantunguye. Icyo namubwira kuri uyu munsi, ndamukunda cyane. Ni umuvandimwe Imana yampaye, tugiye kumarana hafi imyaka 2. Byarenze ubucuti, abo umuvandimwe wanjye, umuvandimwe bivaho kuri ubu amfata nk'umukobwa we, ankorera ibintu nyine bikandenga pe. Muri iyi minsi biragoye kubona inshuti itari indyarya, ariko ndashima Imana ko yawe yampaye inshuti ikama umuvandimwe ikamugira n'umubyeyi wanjye. Sindagukunda cyane, njya nkunda kumubwira ngo ni inkosa ujye unyihanganira kubera ko ndi umwana w'umuntu. Kuba ngufite muri ubu buzima ndaryohewe, ndanyuzwe, sinzakubura. Our hearts beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts run.
icyo twavuga Sifa ni inshuti nziza kuri famille yanjye. Mu minsi yashize nagize anniversaire, ari mu bantu bamureye ibintu ntatekerezaga. Ntabwo tumaranye igihe kinini tuziranye, ariko ibintu yakoze yaremeye ava mu ntara kubera anniversaire yanjye. Mama Darcy cyangwa se madamu akibona ambwira ati uzi ko Sifa avuye mu ntara, ambwira ati reka ntabwo bishoboka, akava mu ntara kubera anniversaire yawe gusa. Ambwira ati nibyo nakubeshya, hariya byankoze ku mutima, nuko nyine abagabo turiho amarira agwa mu nda, ariko for real nari ngiye kurira. So merci beaucoup, joyeux anniversaire, asante. Ma grande sœur, twarakuranye twarakinaga, twararwanaga kankubita, ariko ni umuntu nkunda cyane. C'est la grande sœur que je tiens beaucoup de mon cœur. Donc aho uri byo wumva ko ngukunda, kandi ko famille yanjye ko ngukunda, n'abana baragukunda cyane. Donc ntabwo mvuga byinshi parce que j'essaie de gérer mes émotions. C'est-à-dire nkubwire ko ngukunda kandi ngoza ku mutima. Arakonkago ni impano yawe nakuzaniye kandi ndazi ko uzabyinisha. Après je vais te donner quelque chose de spécial, mais tu gardes le précisément. D'accord? Wumve ko Tuguhaye n'umutima wanjye. Nisa Michael donc Nisa nziza gushimira nako nzayirya. Urumva ntuzayirye. Ntuzayigurishe, ntuzayitange kuri kado. Tunigeze n'ababyeyi banjye. Sayiravu maze imyaka hafi 25 ugiye. Nanjye arigenda nibagizwa ko nitwa Saida. Sifa rero ntago namuvuga. Nta nubwo nabona icyo mvuga, arabizi. Yagize anniversaire before yuko ayigira like 5 days, namwandikiye message ariko nyandikira abuzukuru n'abuzukuruza abazadukomokaho bose, nibuze iyo message nibaza bazayibone bamenye umuntu yitwa MINGA SIFA. Rero yarayisomye, ntekereza ko namuvuga bukira bugacya. Niba ari mukuru wanjye, niba ari murumuna wanjye, niba ari icyo ntazi ntabwo mbizi, ariko ikiriho nuko arankunda kandi akunda umuryango wanjye. Sifa yigeze kunsigarira ku rugo. Hari igihe uba responsable w'umuryango ukiri umwana, karera abavandimwe bawe bose. Rero nigeze kujya kwiga mu Buyapani, nari ngifite mama ari umukecuru, abantu bose bamwitaga bibi kubera kurera abana benshi, kandi nta bushobozi yari afite. Kubera ko umuvandimwe hano Sifa yarazi yuko nyine ningiye nyir'urugo, yarahabaye akababwira ngo ntimubimubwire, akazana imodoka agaparika stock ibiryo by'amezi 2. Ndagukunda pe, kandi nabibizi ko hari yishimye. Turacyakira impano n'umuntu wumva afite ijambo ashaka kubwira Sifa kuri uyu mugoroba, ni karibu. Nanjye mfasha aka kanya ngira ngo mbwire Sifa ko mukunda cyane, kandi ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Sifa twahuriye muri sinema, tumaze imyaka myinshi tuziranye, ariko nabonye ari umumama ugira urukundo, ni umumama uzirikana, ni umubyeyi buri wese yakwishimira gukunda.
nagira ngo nkubwire ngo burya ibirori by'abantu njya muri bikeya, n'amakwe burya biragora cyane kuyajyamo, ariko nubona nateye intambwe nkaza muri gahunda yawe nuko nakubashye kandi ngukunda. Imana ikomeze ikurinde, Imana ikomeze iguha imigisha, Imana irinde abana bawe, irinde umutware wawe, famiye yose yasigaye. Kandi pole sana, numvise ubuhamya bw'ababyeyi numva ndababaye, ariko mu ijuru ni iwacu, aha mu isi si iwacu. Komera wihangane, aho bari ni ukuri kw'Imana, Imana yarabakiriye kandi natwe tuzabasanga. Pole sana, wabivuze numva ndababaye, ariko ni ukuri hano ntabwo ari iwacu. Mukomere cyane n'abavandimwe bawe, mukomere, hari igihe tuzahura nabo mukongera mukishima. Imana iguhe umugisha. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. murakoze The cyane. night's young. Nanjye nazanye na famiye yanjye, twifuje kw'Imana. Ndagukunda cyane, uri inshuti nziza, uri umuntu mwiza. Rufonsine niwe wampuje nawe, ariko ni umuntu mwiza, agira neza, afasha abantu. Nicyo kintu cya mbere mu zona namukundira, azi kubana. Uendelee kuwa vile, usigeukake, hawezi geuka. umva nje ntabwo najye nareka agende ntafuse. bamubwira mu giswahili kugira ngo yumve. Aracyumvira. Hari umuntu uba uri kuvuga abenshi simbizi, nta nubwo namwita umuvandimwe gusa, ni inshuti irenze umuvandimwe. Iyo umuntu ambajije ngo ese sifagira inshuti, hari ukuntu nkunda kuvuga ngo hari abantu tuziranye n'inshuti, n'ababenshi ni inshuti yanjye, ni inshuti magara, ni umuntu tuziranye ngifite hafi 19 gutyo. Kugira iyo myaka ukabana n'umuntu mugakomeza mugakundana, agashaka ugashaka, mugakomeza mukabana, ntabwo byoroshye. Arete ni inshuti nziza. Handi iyo mbonye umuntu mbona yambe ni inshuti, mba numva namurekomanda ngo uzazambabira ukaba inshuti ya Arete. Ni wa muntu ukugira inama, ni wa muntu ugufasha kubaka. Murabizi abantu bubatse biragoye, hari aho byageraga njye wumva biranze, Arete akazata ariko gute byanga, akagufata akagusunika. Je no kuba ngeze aho ngaho niwe aragusunika akagusunika, donc ni inshuti idasanzwe. Noneho ni ya nshuti mutabonana buri munsi, nshobora no kumera amezi 5 tutabonana, ariko ku mutima ukamuvuga tuyi nguyu ndamufite. Ariko ndagukunda, nzagukunda, nakupenda paka masichana. Kuna wakati watu wananitiaka, wanatuma foto, wanasema unajua Sifa lakini unampatia nini? Asiona kwenye au angalie stati, alishakutapa, Nishamuposta aliye mfati foto nkamwibuka nkamutaka. Nitaye ngo arabibona cyane nakabibona, nkamuvuga. Donc c'est une chouche. ne jeune pas. Watu Nasia abayanipa. Walishakupa, siko kwa mkono yako. Chochote ndakupa. Ndaifunga. Ujeze garuka. Ngomba. Alwazi garuka. Yes, that's the way.
Yes. Aho shaka kwiga. Bona penzi. Bwana kasana. Mwasi kitoko. Hivi unakulewa? Haoni. Mwile bashana, mwile bashana. Mwile bashana. Mwile bashana bokotore. Ese wavutse umwana gute kwaje? Ibayifute nataravu. Kwaje? Mure bano. Mu gihe utanze inkwano cyangwa utanze impano. MC yarimo kuvuga ngo agiye gutanga inkwano cyangwa impano, reka musubize mikoro. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. Bo mabuja Sifa yemereye mabuja kandi ikintu muziho nuko agira urukundo. Nanjye mubo yafashije yaramfashije kandi umutima mwiza uzawuhorane kandi nukabura icyo ufashisha abakeneye ubufasha. Imana ikumere umugisha. I love you. Bon, happy birthday to you. Uyu ni big sister wanje ariko kinaje nitwa Jack ariko naje ndi muri team ya The Band. Ubundi anniversaire zose tuba turi kumwe ariko ntago yabashije kuboneka. Natwe twe twamugeneye gift ya album yiwe. Ni ngewe waje hano nyine ariko bari kuyizanira ndi kumuhamagara ngo bari muzi. Nagira ngo mushimire, ni umubyeyi mwiza, ni umusista wacu, sinzi ukuntu nabivuga ariko Imana ijye imwongerera imigisha imusubirize naho yakuye kugira ngo dusangire twese. Murakoze cyane. Maze mwisuri Sifa wacu muraho neza. Ni wacu usa nyine usanzwe kwa Pacifique batanze kandi mazina nshimira Imana. Ndi inshuti y'uyu muryango cyane. Sifa ni inshuti yanjye cyane, ndi inshuti y'abana, ndi inshuti y'abavandimwe baha benshi turaziranye nabo mwebwe mutari muzi ariko tumaze kumenya kubera ko ngenda hano kenshi. Numvaga rero ndi umusangwa ntari bujye muri birebire ariko twishimiye gufeta isabukuru y'amavuko ye, turamwifuriza kuzakata nyinshi, turamwifuriza ibyiza n'ibishimwa ku Mana kandi nyine n'umwana mwiza nk'uko bakomeza bamuvuga ibigwi kugira ngo twese turabizi. Yagiye atubera inshuti, ahandi atubera umuvandimwe, ahandi atubera inkoramutima, aho twamwiyambaje twagiye tumubona mu bintu byinshi. Niyo mpamvu turahanga fete ya Sifa rero n'ukwezi kose n'ibindi tuzajyamo tuzaba turi kumwe nawe. Twebwe twabitangiye mbere ahora feta buri munsi ngira ngo. Murakoze cyane rero Imana ibahe umugisha. Ibindi tuzajya kugenda tubona. Sifa, thank you so much. Nawe ntabwo nabishyira mvuga nuko numvaga nadibuze kukivuga, ntabwo nshaka guhaguruka ariko impamvu rata ntabwo mfite inshuti zanjye zari ziri kunserereza ngo best friend wawe waje nta gift ariko bari kugusereza wapfuye ubu banserereje ndakora gati kuroda magurukije kuko yari abizi neza twari turi kubivugaho ariko ntabwo ari uko gift nayibuze maze iminsi ndwaye guhera kwa kangahe
ego ngomba kwisobanura kuko she's my best friend, so ndamukunda, niyo mpamvu nanze no kuza, navuze ngomba kuza, nari meze nabi pe, ariko ndavuga reka mwihangane nze. Ariko icy'ingenzi urabizi ndagukunda, uri inshuti nziza, Imana iguha umugisha, ndakwifuriza kuramba, ndakwifuriza ibyiza nyagasani byose atanga ku muntu nkawe pe, urabikwiriye. So gift yawe ngomba kwiguha. Happy birthday. Murakoze. Sifa isabukuru nziza, urabizi inshuti yawe cyane, wanamushikwaga nkunda cyane. Ubizi mubuze nawe. ukubwiye kuvuga ntabwo nakuvuga ngo akanya dusoze ko byanye nawe ni byinshi, siko dukundana kandi akunda urabizi, rero ntabwo nakubwira amasoko nziza, ibindi byo tutari rwose hapanga ibintu byinshi. Iyi ni gutya kandi wabyishe. Imana igukomeze muri byose, turagukunda, twifuriza ibyiza gusa, uri inshuti nziza. Njye ntabwo tumaze igihe kinini tuziranye, gusa ni umwana mwiza, naramukunze, agira vibe mwiza, njye tuba turi hejuru. Harashya. Gift yanjye sora ntuzayiguha. Sora arayifite ako yayibagiwe. Mama yangu Je suis tellement ravie, ndishimye cyane pe. Ndishimye cyane mu buzima, ntabwo nabona ukuntu ngaragaza wenda emosiyo zanjye. Oya, ntabwo nongera kurira. Je suis tellement ravie. Hari ukuntu iyo bindenze, hari n'ukuntu ikinyarwanda kimbana gikeya cyangwa nkabura n'ururimi mbivugamo. Ariko ma petite sœur, elle est ma petite maman. Je l'aime beaucoup. Murumuna we amufata nka mama we mutoya, aramukunda cyane. Vraiment. Fait pour moi. Ni byose kuri we. Ikindi kandi kinshimishije, nishimiye ikaze rya murumuna wanjye Bijou. Asumuta gwino. Kayirere. Asumuta Kayirere Bijou. Nishimira ikaze rye, welcome. Merci. Amagambo yanjye araba mu bintu bitatu bitanarenze. Icya mbere ni ugushimira Imana. Ntabwo ndi buririmbe si bya ndayibuka njyewe tubyihore by'indirimbo. Ndashimira Imana yonyine yaturemye, ngashimira Imana yarinze umuryango wa Yves na Bijou mu rugendo rwose bakoze rw'urukundo, bakabagejeje ikaba yabizanye mu Rwanda. Ni gakeya cyane abantu bagenda bakibuka abo basize inyuma. Ni gakeya cyane ushobora kubona umugabo ukubaha, uha agaciro, akakuzana mu muryango. Ibyo byose ndabishimira Imana. Nkongera ngashimira Imana, ngashimira papa, ngashimira mama. Papa Minga ubwo mwitero, iyo ataza kubaho na mama beho ntabwo Bijou twaturi guserebura kano kanya. Niyo mpamvu nshimiye ababyeyi banjye, ngashimira ababyeyi ba Yves. Iyo Yves ataza kuvuka ntabwo ari guhura na Bijou. Bijou ari guhura n'undi muntu, bakabyara undi mwana utari kwitwa, ntabwo umwana mwari kubyara n'undi muntu ntabwo ari kwitwa Matisi. Kubera ko mwahuye rero, ibyo byose ndaza kumubona. Ibyo byose ni byo gushimira Imana. Ngashimira nanone by'umwihariko ma petite sœur qui est ma petite maman.
gashimiye umuryango we Dr. Wati, mama Tracy, mama Kutine, mama byose kuko nawe ibi byose kwa turimo hano twishimye ni ukubera umubano mwiza abanye n'umugabo we. Ibyo byose nkambasabira umugisha. Je suis votre grande sœur, ndakunda cyane. Imana igikomeza ibampera umugisha, naho ababyeyi bari ndize ko kano kanya bose barishimye. Ya burya uyu bari mwita masifa anakwa tu masifa uyambite kayirere uko yarezwe neza. Ngiye kwirirwa mwese murakoze kumuye umwanya kugira icyo mvuga. Naryohewe no kumva amagambo meza kuvuga kuri Sifa. Ubwo aba ari ubuhamya bwiza umuntu akiriho. Ubundi hari igihe abantu bategereza umuntu bakamutaka ibintu ari uko yavuye muri uyu mubiri, rimwe na rimwe bakanavuga n'ibitari byo. Ariko iyo umuntu avuzweho uko abantu bamwiyumvamo bamubona ari muzima abyiyumvira, kiba ari ikintu gikomeye cyane. Ndashimira rero Sifa na Dr. Bahati batwakiriye muri uru rugo rwabo, bihuriranye n'isabukuru ya Matresi, ariko hakaba no kuba hari mushiki wacu nawe uri hano. Bamwe bataherukaga muri iyo myaka 10 n'ingahe, abandi twashoboye kuba twamubona mbere yaho. Kikaba rero ari ikintu cyiza. Bari hano ukwezi kose, turacyari kumwe nabo. Niyo mpamvu n'amagambo nyine nayazigamye kubera ko ari ahantu henshi kuzayavugira hatandukanye tugifite. Ariko ubwo mu minsi yagendagira ngo mvuge ko nanjye nishimiye uyu mugoroba, kandi bigaragara neza ko urakomeza kugenda uba mwiza kurushaho. Mama Tracy rero, joyeux anniversaire, happy birthday, have fun, enjoy your day. Turi kumwe kandi turakomeza twishimane muri uyu mugoroba.
Thank you.